Nkaguca. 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 Ntayabonye gatangiye kurira. Nose kuduse. Rarararara. Ikirere uko cyabaye cyiza uyu munsi. Nkomeze inzira yanjye. Turahuye, turahuye. Komera cyane muze. Yo. Neza muze. Uvuye he? Nako mugiye he? Iyi nzira wanjye. Tuje kukureba. Kundeba bari iki? Tuje kutwigisha ukuntu twabona amafaranga. Mbese ukuntu mwaba bake. Tukagera nko ku rwego rwawe nyine. Urabizi, ubundi gukira ni utuntu tworoshye tworoshye. Gukira ntabwo bigoye cyane. Wapi. Ati ngo rero gukira ntabwo bigoye, ni utuntu tworoshye, ni utuntu tworoshye cyane. Gute se muze? Gutya ubundi turaganira duhagaze ra, nta kuntu twashaka ahantu twicara. Oya, dushaka ahantu twicara. Dushaka ahantu twicara ubundi. Rero murabona mwabana mwe, kubona twebwe twariye ingoma nyinshi cyane, kaboneka banze negeke siho muri kumbona neza. Twariye ingoma nyinshi, iza Sebubirigi, iza Kanyombya, za Kanyombya. Abo bose bari abami ba kera. Ubu mumbona njyewe maze kwambukanya ibinyejana bitari munsi ya 5. Ariko reka twikomereze, sibyo? Ubundi mwari mumbajije hajya, mwari mumbajije ngo Tukubajije ukuntu twabona ubukire. Ubukire ni utuntu tworoshye, tworoshye cyane. Ubundi icya mbere, inama ya mbere, ntabwo mugomba gukora cyane, wapi. Ugomba gukora cyane. Ntabwo mugomba gukora cyane, kuko iyo ukoze cyane urananirwa. Umva inama ya kabiri: ugomba kubyuka saa 10 za mu gitondo. Muri kubyumva neza? Saa 12. Saa 10. Saa 10. Saa 10 za mu gitondo. Ubwo rero inama ya gatatu buriya, inama ya gatatu, uragenda ukabitekereza neza neza, ugatekereza ku mafaranga. None si muze, kuvuze ngo nta tugomba gukora cyane kugira ngo tubone amafaranga, twayabona gute nyine ngo tuyabone? Ntabwo bisaba ngo ukore cyane. Iyo ukoze cyane uhita unanirwa. Ahubwo dore ikintu wakora: uyatekerezaho cyane. Iyo uyatekerejeho cyane araza, nta kabuza. Nta kabuza, araza tu, araza, ntabwo ari ukubabesha. None se bavuga ngo udakora ntakarye, byaba bishatse gusobanura? Abo baraba benshi wotekereza ku mafaranga cyane, bizaza. None se muze, ko twakoze ibintu byinshi cyane, ariko bangiza kuvuga ngo udakora ntakarye, kandi none urabona n'ubu ngubu mba nashobora. Si mwakoze mukananirwa? Twarananiwe, ariko Mwarangiza mukanayabura. Tekereza wowe ku mafaranga cyane, azizana. Turyame, twicare. Watekereza uryamye, waba uri hejuru mu giti, upfa kuba uri gutekereza ku mafaranga utuje, wipoweye. Niko muri izi minsi numvaga bari kuvuga ngo wipoweye, ngo uyipoze, uko nguko aba ariko mubikora. Reka tujye kugerageza. Uje kugera ubu tuvugane, mwakagombye kuba mwagiye. Igihe kingana iki uri gutekereza ku mafaranga? Sha, ni amasaha 2, amasaha 2 pe. Hari ikintu wabonyemo se? Sha, hehe si rwa rusaza ko rwatubeshya igihe kimwe? Nta musaza manza yatubeshe pe. Oya, dukwiye kumureba akatubwira neza ukuntu turabikora neza. Uyu uriya musaza yatubeshe ese. Njye natekereje, ntanashonje, nta nayo nabonye. Ubwo se koko bimeze bite? Nawe wabonye? Reka da, nta kintu nabonye, kandi njye ni amasaha angahe? 8. Yose? Yose. Kuva cya gihe twava kumureba, nta kindi kintu ntekereza. Ngiye kuya kuni nishakira amafaranga cyane. Nahise sinigenda nk'uko yabimbwiye, ntekereza ku mafaranga, ahubwo ni nibagiye ko twe turi kumwe nawe burya wari uri aho. Ibi bintu biri kugora. Sha, ntabwo sinzi ukuntu bimeze kabisa. Watubeshe Reka urusaza. reka tugende. Reka nkwereke ukuntu tugomba kubikora. Tujya duce kugishaka ubu turanagikubita. Nubwo tugiye kumureba rwose, aba yatubeshye rwose. Reka twe kujya kumureba turebe. Wasanga twabitekerejeho nabi. Twakwicara ahantu nk'ahangaha, turi kureba hameze neza, tukahicara, tugatekereza wenda nk'iminota mike, tukareba. Tukabona kujya kumureba. Tukabona kujya. Ariko twagatekereza, ariko twagatekereza niko. Twe twicaye hano ho gatoya. Ariko kubera ko cyagiye twatekereje twicaye, reka turyame turebe. Duhindure système, turyame ducuramye. Ducurame. Niyo système. Niko mw'abasore mwe, muri kumara iki hano noneho? Bimeze ute se? Uri gukora iki aha ngaha? Tukiri gutekereza kuri ya mafaranga, none dore nta kintu kiri kujya mbere. Sazo wagira. Nta kintu mwabonye? Nta kintu twabonye. Nase kuduseka. Ariko namwe muri rusange, ubundi mwe mwagombaga no gucishamo akantu, mukanabyina, mukishima, mukabyina ndetse no mukanakeye. Niyo mpamvu ufata akanya gatoya ukanabyina. Ntacyo, reka nicara ndi kukureba neza, wenda Ujya ndimo ndabyumva neza. mukanabyina, ujya mubikore. Tubyine. None se Yishimye. Kaguca, kaguca, nkaguca. Kaguca, kaguca. Twahoze turi kubyina, twatekereje neza, none ubwo ikindi dusigaye gukora ni iki? Amafaranga turi kubona ni zimwe. Yego rwose muze, twahoze turi kubyina ariko nta mafaranga twabonye. Ntabyo mwabonye, ariko kimwe muri byo mwakibonye. Ikihe? Ikihe? Mwabonye ibyinshi amazi, ibyo mwabibonye. Ariko uzi ko nyine ntanashonje? Wahamaze, njye nawe nabagiriye zarizo, simwabonye ibyishimo se? Ntabwo aribyo twashakaga ariko. Muje kujya mu byanyureye. Isaga. Twikomereze. Wagikubita mwana. Iyo nabona. Kuki? Ngwiki? Rusaza. Yewe, murabe, murabe.